Okay, turagatangiye, abateguye ni benshi cyane. Mentro, dutangiye katuni nziza y'ubwenge, Ziggy Presents, katuni nziza z'ubwenge cyane. Hari abasakuza hano, hari ufite ubwoba hano, hari umugabo ufite ubwoba, nabona abandi mu bateguwe isha. Hano hari akagabo gafite ubwoba kambaye iroze, kaje isheni, kaje isheni. Dore ni akagabo hano gafite ubwoba, banza ari ubwa mbere gafunzweho, banza ari ubwa mbere. Hano umusuruveya yaraje, akagabo hano kagize ubwo. Tugende wa mushenzi we, hano we turakurya hano. Dore abarara muri gereza, dore abarara babonye umururu hano. Dore muri gereza ikirimo, dore muri gereza ikirimo. Hano hari icyakabonye we, turi kumwe. Hano hari icyaka, aka karamiraza gafite ubwoba, nibwo bwa mbere kaje kunsize. Sigara wirwanaho, muceceke mwabasenzi mwe. Hano afande yakankamiye ibigabo, kumbe hano umusore yagiye isheni, umusore wacu yagiye isheni inyuma amaferabeto. Hano byaragiye biramucanga, ibintu biramuyobera, iminsi iricuma, umugabo hano atamenyereye, ibintu byaramuyobeye. Bakishe Jungle Jail, niko bayise katuni yacu y'umwaka. Mwebwe mwigire hano tureba. Hano akagabo kicaye hano gafite ubwoba, hano amasaha yo gusohoka yarageze. Dore hano barara, dore bara ikisi ikisi ewana ndinanura hano. Dore umuri ukuntu asohoka afite ubwoba hano, kureba hara umunsi ameze gute, baraniga rero. Sasa ni ukunyuzura hano, akagabo barakanyuzuye ko ngayo nguko. Hano karakwepa, dore ku makamera hano uko bakareba, gaca hano muri gereza barakunyuza. Ewana musenzi, sohoka, uri mu ndimo ndiyongera kubita. Baragakubise, kari kinjiye muri dushe arimo uri koga. Hano barakubita, ngako mwipaniye baro hasi wowe. Hano baranyuzuye, akagabo karababaye, kahuye n'ibibazo, barakubise bararuha. Akagabo yapfuye akirukankira hano muri keji yako. Ayiwe ayiwe, umugabo afite ubwoba, ibyo aboneye muri gereza si ikindi. Hano niko biba bimeze, hano abagutanzemo barakunyuzura, amasaha yo kurya yakageze. Muri gereza imwe dutangiye hano, kakaje kurya. Ewana ibiryo baba barabijyanye, ewana barabijyanye byose, umusa nta na bimwe unsigiye. Kubita umushenzi wowe, kuki babijyana byose? Wumve hano hari icyaje inyuma gifite ibiryo byinshi. Uyu yararebye, dore ibiryo hano, hari uburyo ibiryo byinshi, urya ibiryo nk'iby'abantu 50 hano. We wa mushenzi we, urimo urandeba iki? Hano cyarakabye gereza, hano ni igisore kiri hano cyarakabye. Wa mushenzi we, uyu ndeba uba wumva ufite ikihe kibazo? Hano bakakenye bujongere barakohereza hano, fagitire anasohoka ngayo nguko. Hano baragakubise akagabo, ni gereza barakanyuzuye, hano baragukubita kugeza aho uniyahuye. Hano ka Janji, hano igisore cyaje hano. Wa mushenzi we, nzakwice nkwirege. Hano uko cyagafunze ingumi, hano hari akajeri kaje kwaka kino kikangamo. Ewana iyo turi inshuti. Hano iki cyagize ubwoba, iki cyagize ubwoba. Ewana hano, ewana ndapfuye hano. Dore ije yaritinye, niba ari ijeri, niba ari igikije, ryagiye hasi. Ije ya gereza yose yatinyaga ryagiye hasi. Ewa aramwishe, ye aramwishe, uziko afite imbaraga. Rya jaya ryacu araryishe. Hano barara babikanzemo, umusa ubigenjeje ute? Uyu nawe ntazi uko bigenze. Ewana hano arabakanga, ewana n'abasorobe barikanga. Dore ijwi ryarenze gereza hano. Uko bikora ndabyimba. Hano ije yararikubise hano, bivuze ati ndabyimbye, nawe uri bwongere kunyegera. Uramubona, gereza arayikabye, gereza arayikabye. Hano abasaza bakingura amarembo yo kwananiweho, ubundi bavuze hano mwabasenye ikisikisi. Hano yabyimbye, dudu yabyimbye. Hano bararwa baganira, mwabasenze mwe, mbare rimwe mbura ivumbi, mwabashenze mwe, mbura umuntu mbura ivumbi. Hano umusaza, dore hano, dore ryaje hano kuri gym, ribona ibintu bya hano, ibi bintu byararicanze. Hano agiye yewe wana muri hano imbere, hano ni ijeye bararikubise, ije arangije aracekinga ko nta jere afite. Ewana ibintu byose ni clear, none ubu namukubita. Hano ijere ricunga adafite rya jeri, igiye gukubita riteri. Ewana ndi hano, hano uko kumbi byarangiye yikubisa riteri. Ewana uzongera mushenze, ahubwo ambara aka kantu niko kakubereye. Niba yaramwambitse iki katune, kumbi hano yamugize imbwa. Do reba icyitwa ijeye, dore hano umuntu gereza arayikaba. Dore hano yaramugize ijera we, kari agakufi kanzanire kiyambura uriya musenzi. Kandi ubwo kamwambura ni ukusiga umumenaguye impanga. Hano ukubita ibipfunsi. Ewana, mereza wa mushenzi we. Hano dore yabyimbye, yabaye konseye. Do hano yakabye. Ewana, ibiryo hano, reba nawe ibiryo asa asigaye arya. Hano nawe yabyimbye hasi bahise Jang G. Dore amafaranga muri gereza haba harimo ubugizi bwa nabi bwinshi cyane. Ewana, umushenzi nta yandi mafaranga afite, fata undi. Ewana, hano bafashe mukarage, njye nta mafaranga mfite, zana amafaranga n'urumogi. Hano basatse abantu benshi, barasatse hano batangira gupanga n'ababasusurutse. Ewana, uyu musenzi ntabwo azi kubyina, barakubita. Gukora ibitabashimishije ni ugukubitwa. Wa mushenzi we, kubita wowe nta mbabazi. Hano ka Jango J gafite ubugome. Hano batangiye no kuhakora statue. Hano iki kiraro we urimo uraruha wa mushenzi we, mera neza bankorere statue wa mushenzi we. Hano yafashe ka kantu gafite imbaraga, ni akajeri, kamusomaho, kasomye kuri rya jeya ryacu, amaso arahinduka. Uko amaso yagahindutse, ijeri rifite imbaraga. Hano dore ukuntu anyura mu bikuta wowe, dore ibikuta ukuntu umwana byaminura. Ijeri rifite imbaraga. Hano Jango yabonye ijeri, hano ririmo riramufasha gukora akazi kose muri gereza. Gereza yose umugabo yayishyize hasi, gereza yose. Dore hano barirutse basubira inyuma mu myaka, dore uko batirutse bagasubira inyuma mu gihe, mu bihe barataraputinze. Hano dore hari imisozi yagiye iramera. Hano dore gereza yose yarimbutse. Hano abarara bose umusabi nturi kubona, ntibyo uri kubona cyane, urumogi rwinshi. Dore hano abantu benshi basubiye inyuma mu bihe, basubiye inyuma. Hano do ukuntu ari kugenda yambara, yabonye imbaraga. Hano dore yambara n'abasangwabutaka. Hano yabaye umwami, yabaye umwami, yabaye umwami. Hano uko yakarebye badusubiza inyuma. Jang G kumba akagabo nibyo katekerezaga, ubwoba bwakishe kugeza aho gatekereza ibidahari. Aka gasenze nkakubitera hano ijana ryagize ubwoba, hano kagira ngo ni ibyanyabyo. Ndagukubitishije aka kantu kari mu bikira, kubita ingumi ni gutyo tugashoje. Bakita Jang J, kumbi kibwiraga ibidahari. Dore hano ukuntu kafunzwe. Ewana, mushyira amaboko hejuru, kabwira abofisi uyu yasazera, bahita bamutunga imbunda ako kanya. Ewana, aho ndafashwe bastard. Hano bahita bagushyira ishene, nta bintu byinshi cyane. Naryaje ukuntu ryafashwe ryo, dore hano ryasinze ibyo byari ririmo. Hano ryahuye na cya gikinisho cy'ijeri kirakubita, kandi biriya bikinisho biba birimo abana mo imbere. Hano dore ewana wogeye isheni, ni gutyo bagiye bafatwa. Hano uko kazamutse baronge barakongezamo, ngaye nguko bahitaga Jang J. Ciao ciao, tubonane mu zindi katuni zikurikira. We kora subscribe kuri iyi channel, ibindi ubindekere, tugiye kujya twikora utuntu. Ciao ciao, ndabakunda cyane cyane.